Amahenehene afitiye umubiri akamaro kanini. Nubwo umubare munini w'abantu bakunda kandi bamenyereye amata y'inka, nyamara burya ihene nazo zirakamwa. Amata ihene zikamwa yitwa amahenehene kandi akoreshwa kuva kera nk'umwe mu miti ivura bwaki ku bana bagize ikibazo cy'imirire mibi. Sibi gusa bigaragaza akamaro k'amahenehene kuko n'abantu bakuze hari byinshi byiza y'amata y'ihene abamarira. Ubusanzwe nk'uko amata y'inka akorwamo ibindi nka fromage, yaourt, ice cream n'ibindi, ni nako no mu mata y'ihene amahenehene bishoboka. Impamvu nuko amahenehene abonekamo vitamine A, vitamine B6, vitamine B12, vitamine C ndetse na vitamine D. Amahenehene kandi abonekamo magnesium, calcium, ubutare, umuringa, potassium n'indi myunyungugu inyuranye. Reka dusobanukirwe akamaro k'amata y'ihene, amahenehene ku buzima. Akamaro ka mbere k'amata y'ihene, amahenehene ku buzima, ni ugutuma amagufa akomera. Nubwo ihene itabyihariye yonyine, ariko amata mu moko yose abamo calcium, bityo no mu mahenehene naho tuyisangamo. Akarusho nuko amahenehene aguha calcium itagira ingaruka yagutera, bityo gatuma amagufa yawe akomera kandi bikayarinda indwara zinyuranye ziyafata. Akamaro ka kabiri k'amata y'ihene, amahenehene ku buzima, no kurinda kubyimbirwa. Ku ruhande rumwe, ubushakashatsi buracyakorwa ngo hamenyekane niba amahenehene abuza kubyimbirwa umubiri wose. Ku rundi ruhande ariko, byamaze kugaragara yuko abuza kubyimbirwa mu nda no gutumba nyuma yo kuyanywa bigendana no kugugarara nk'uko biba ku mata y'inka. Ngira ngo murabizi, iyo umaze kunywa amata y'inka uba wumva haze cyane, bityo ibi ntibibaho ku mata y'ihene. Iyo uyanyweye ntago wumva indi byimbye, mbese umeze nk'umuntu uhaze. Ikindi kandi, kunywa amata y'ihene, amahenehene, bituma mu nzira y'igogorwa hataba ububyimbirwe imbere mu mubiri wawe. Akamaro ka gatatu k'amata y'ihene, amahenehene ku buzima, no kunyunyuza intungamubiri. Ubushakashatsi bugaragaza ko amahenehene ariyo yegereye bya hafi amashereka y'umubyeyi kurusha amata y'inka. Ibi bisobanuye ko kunywa amahenehene bituma umubiri ubasha gukurura intungamubiri zinjiye mu byo twariye kandi bigafasha igifu gukora neza. Akamaro ka kane k'amata y'ihene, amahenehene ku buzima, no gutera ingufu imikorere y'umubiri. Amahenehene arimo intungamubiri ku gipimo cyo hejuru ugereranyije n'amata y'inka. Kunywa amata ntibigombera ubwinshi bwayo, agakombe kamwe k'amahenehene kaguha 40% bya calcium ukeneye ku munsi. Agakombe kamwe kandi kaguha 20% bya vitamine B ukeneye ku munsi, potassium ndetse na fosfore biri ku gipimo cyiza. Kunywa amahenehene kandi bifasha umubiri kwinjiza ubutare n'umuringa ku buryo buhagije, bikaba bifasha abafite ikibazo cyo kubura amaraso mu mubiri. Akamaro ka gatanu k'amata y'ihene, amahenehene ku buzima, no kurinda umutima. Mu mahenehene harimo ibinure byiza bikubye kabiri ibiboneka mu yandi mata. Umwihariko nuko muri aya mata nta nubwo habamo ibinure bibi, bityo kuyanywa ntago byongera cholesterol mu mubiri. Kunywa amata y'ihene, amahenehene mu buryo buhagije birinda indwara zinyuranye zirenga 20 z'umutima, zirimo stroke n'izindi. Okuba kandi mu mata y'ihene habonekamo potassium birwanya umuvuduko ukabije w'amaraso, kuko potassium ibamo ifasha imiyoboro y'imitsi itwara amaraso kwaguka. Akamaro ka gatandatu
kamata y'ihene amahenehene ku buzima no kongerera umubiri ingufu n'ubudahangarwa. Mu mahenehene amata y'ihene harimo selenium ihagije kandi ku bwinshi. Uyu munyungugu wa selenium ugira uruhare rukomeye mu bwirinzi bw'umubiri ukanawurinda indwara cyane cyane iziterwa na mikorobe zinyuranye. Akamaro ka karindwi k'amata y'ihene amahenehene ku buzima no gukura. Amahenehene akungaye kuri potassium, izi zikaba zizwiho kuba ku mubiri, akaba ari nayo mpamvu ahabwa abana bafite ikibazo cya bwaki ndetse no kugwingira. So gukura mu gihagararo gusa, ahubwo amata y'ihene amahenehene anafasha gukura mu bwenge n'imitekerereze. Reka dusobanukirwe ibintu dukwiye kuzirikana ku mata y'ihene amahenehene. Nubwo twavuze ko amata y'ihene ari yasatira amashereka kurusha amata y'inka, ariko nanone ntabwo wayasimbuza amashereka. Niba umwana atari konka cyangwa tonka neza, wamuha amata y'inka, naho amahenehene ukaba wayamuha nyuma abyibuze amaze kuzuza umwaka. Ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Dukorera ibiganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara zibasira umubiri, imiti ikoreshwa mu buvuzi ndetse n'ibiribwa, tukamenya intungamubiri umubiri wacu ukeneye. Abatabizi bicwa no kutabimenya, bityo batarabimenya bicwa nuko batarakura subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kanda subscribe kuko ni ubuntu, kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye bizajya bigufasha kubona ibiganiro bishya tubategurira. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga yaba Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, ubaye wifuza kugira icyo tubaza, udusobanuza cyangwa kutwunganira ku ngingo yariyo yose, nyaboneka twandikire muri comments turasangira ibitekerezo. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ukore share ubisangize n'abandi kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro ukwirinda biruta kwivuza. Amahoro y'Imana bane namwe, tubifurije kuzirikana ko amagara ari ubukungu.